zawa reka nguha umwanya ubanze fita ngaho uvuga kamanze nkwati reka manze nakire pita ndabona yandembeje pita umeze neza wapi byagenze bitese nukubera iki se dushobora kumara iminota ingana gutyo ukibwira incamake ntakira abatumirwa barimo na zawadi nta utaranyakira njye ni magufa amasogisi atagaragara yose ntabwo aba ari amasogisi bemera kwambara amasogisi agera amagufi ntabwo yemewe twiga abadepe niko tumeze kwa depe rirakabye ireba n'amasogisi ibyo bintu byo iyo utashyizemo amasogisi wowe ugize insoresore oya ubwo mvuga ngo iyo wambaye magufi magufi cyangwa nta yarimo wowe ugize insoresore kandi insoresore ntabwo zikora umurimo w'Imana neza zigusha abagenzi babo buriya baguhitishijemo si byo umwana wawe ufite umwana umwe ufite n'umugabo umwe bakaguhitishamo ngo ugiye kubura umwe muri bo wahita mu nde akusubwo yabajyaye oya nyine ni amahitamo twumve shawe ya pe oya bose nawe mbakunze oya waba uhisemo umurimo ibaze baguhaye guhitamo ngo ari ibijumba n'umuceri warigikingundirira amateke nta by'umuceri of course wakoze cyane ko wahisemo Isibo TV turi ku cyumweru tariki 19 z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2024 nizere ko mwagize rero icyumweru cyiza ababyukiye mu nsengero n'andi yatandukanye nizere yuko mwagize icyumweru cyiza gahunda kandi z'Isibo TV nizere ko zabagendekeye neza natwe tuje kugira ngo tubabwire amakuru y'imyidagaduro abari amakuru menshi ndetse n'abatumirwa bagiye batandukanye zawa reka nguha umwanya ubanze fita ngaho uvuga kamanze nkwati kamanze nakire pita ndabona yandembeje pita umeze neza wapi byagenze bitese nukubera iki se dushobora kumara iminota ingana gutyo ukibwira incamake ntakira abatumirwa barimo na zawadi nta utaranyakira wambaye neza ko bigutunguye kenshi iyo watiye uraberwa kabisa ariko mbese hari umunsi mba ntatiye nyine ubwo uberewe hari umunsi mba ntatiye ubwo iryo bara baryita ngo ukize iri bara si buryitwa gukiwe uzi ko iringiri ari icyatsi zawadi reka tubwire zawadi ni bara baryita ngo iki iri kote rya pite zawadi ararimenya zawadi abakobwa n'amabara asingira zawadi agomba kurimenya zawadi ntunenguye kabisa si wowe wari imitiyemo ngo ni buresiyeri nziza ni irihe bara se wahisemo zawadi aranakwica ntabwo rino bara wowe warimenya iri joro ntabwo uri bumutambuke wapi njye ni magufi amasogisi atagaragara yose ntabwo aba ari amasogisi bemera kwambara amasogisi agera amagufi ntabwo yemewe twiga abadepe niko tumeze kwa depe rirakabye ireba n'amasogisi ibyo bintu byo iyo utashyizemo amasogisi wowe ugize insoresore oya ubwo mvuga ngo iyo wambaye magufi magufi cyangwa nta yarimo wowe ugize insoresore kandi insoresore ntabwo zikora umurimo w'Imana neza zigusha abagenzi babo rwose ubwo ibyo bintu bihuriye n'agakiza yawe ikaraze urukumva oya ni natirere rutanga rw'amaboko yarabivuze ko nta mpamvu yo kwiku iyo kwicamo intuza nta mpamvu yo guhindura yo gukata imisatsi y'Imana yaguhaye ngo bari kurayikata ku ruhande se n'idakase oya ni kuriya bimeze niko byaje kuriya bimeze noneho kugira ngo wumve ukuntu birenze nta niyo bari bunambe itabaze ni nyinshi icyo ari cyo kintu isi bitabuze ni cyo kintu isi bitabuze zawadi yarahindutse ntabwo ari fureshi ariko zawadi arasa neza ntabwo nahindutse reba n'intoki ze ziriya ntoki ni nziza ni kuriya yari ameze se oya azishyira abishyiraho akabigura ese mfite ntabwo uzi ko imibiri yacu ari insengero z'uwiteka none se kuko ari kuko ni nk'akavaze ariya biriya nta kintu ivuga ku bwibone oya biriya buriya se yibonye oya yafata nk'amavaze ateretse mu rusengero rw'Uwiteka nk'umitako nkomeze mvuge n'ibindi se oya pita kugeza muri ADEPR cyane ngomba kugusubiza muri ADEPR yambaye turabuto embuto ahubwo ni sibuto embuto ikote rya buto imwe oya ntakintu kitemewe ahubwo cyemewe muri ADEPR ntabwo ni ubwibone
Baba shaka bya bikote bya kera. Bo tutaravuga kuri Rehodia buri. Aratuje. Ari gisakuzo kera badusakuzaga. Eh sakuzo. Sakwisako. Urasoma iki se shaka ko ntakira. Wewe mbira ati soma musakuzo. Sakwisako. Wakomeza nta kibazo ntirimo mvuga soma. Oya. Wasoma iki? Sakwisako. Ari gisakuzo reka gisakurize rata. Gira zawadi. Doro saharenga nibikote bibi. Dore so aharenga nibikote bibi. Ko mbona cyicaye mu ntebe. Ibyo bikote rero njye muri ADEPR babashaka. Zivumburi. Wowe mbuto ni yemewe washaka ibyo bikote by'amabuto. Abashaka ibivumburi. Ariko ni gutyo. Peter navuze abana bwiye abana makuru. Nayumvaga sinari ndahase. Wareka ngo musubire mu rono kugira ngo vuba vuba. Ahubwo mbwiri iyo ushaka ko ngwa igitekerezo. Mbwiri iyo nshaka kumuha igitekerezo. Cyane. Reka duhere. Ikibazo nuko hari igihe nguha ibitekerezo ukabipfusha ubusa ukajya wikinga. Ugasanga. Nyaye aha bidahwitse ni sawa ahubwo ujye umuha ibihwitse. Oya none ujye umuha ibitekerezo ugashaka ko hari igihe kikurangiriza. None se siyo mpamvu dukorana bakumpaye. Reka mbitangire birangize none. Nta kibazo. Ujye ubitangira mbikomerezeho nawe bikomeye. Umugabo bita Iglesias uramuzi. Abantu ngiye bo hanze simba numva arashaka kubavugaho. Oya none uzibona ngiye kubuza no mu Rwanda. Wewe mbwira nibwo muzi. Narubwo wenda tujye ko mu Gracious wuhe. Enric. Wenda muzi. Uramuzi cyane. Urabizi ko akunda gusomana cyane kuri stage asoma abafana. Hari nk'amafoto menshi abagiye yaragiye baraza kudufasha bagende bashyiramo amwe. Ayabikora. Arabikora ndetse cyane. So rero yaje gutangaza ko buriya urabona nk'ari uri yari umufana urikumva baragenda bahindura ibi ni kenshi cyane abikora. Hari hamciyemo iminsi abantu batandukanye bagenda bavuga batari ko wa mugabo we rwose ufatirana urukundo abantu bakugirira hanyuma ukabikoresha ukajya gusoma abagore b'abandi cyangwa abakunzi b'abandi. Ati ese ubundi wo mugore wawe nta kibazo abigiraho. Yaje no gutangaza yuko buriya ahubwo umugore we amushyigikira ndetse akamubwira ati jya ubasoma ewana. Ati wowe ti ikibi ni ibindi ariko kubasoma rwose uzaba. Abagore rega bamwe na bamwe muri iki basigaye ari aba legend kazi. Hari umugore muri wabwiye umugabo we ngo imvura iri kugwa hano ni nyinshi cyane ngo ariko hari uwundi nkoherereje ngo azakurebe ngo sinabona ukuntu magira ariko ntagira umuryo akurisha ngo ryakunyica urumva rero n'umugore wa Iglesias arabwira ati nushaka uzabica none wari ugiye kumbaza iki mama nari ngiye kukubaza wowe ubaye ufite umugore akabikwemerera wajya ubikora kuko yabikwemereye. Ikibazo rega ntabwo umuntu abikora kubera yabyemerewe. Ni kamereto ni we ni ibintu biba bimurimo. Gufata umupartner wawe niko kuguhereza uko witwara cyangwa uko wumva ibintu. Njyewe rero ntabwo naba mfite umuntu dukundana ngo njye kubikorera ku bandi bantu. Nayize ngo uravuze ngo ujye kubikorera mu ruhame ku bandi bantu. Oya muri ahari hose no kubitekereza ubundi no kubitekereza ubucitinze. Oya mama, usisara ibitekerezo byiza ma. Nta ruhare babigizemo. Ugomba kubyirinda ma. Ugomba kubyirinda gutse kandi tujyana mu byo mu bantu. Nuko rike ma. Gutekereza. None ufite umugore mwasezeranye ma, ni mwaravuganya karamata. Oya, ariko none ndagira ibyo bikwiye gukura aga karamata. Nta kintu ugomba gukora ibintu byo. Ahubwo wenda ushobora gukomeza utekereza ko byose tubyemerewe ariko ntago ariko bikutugirira umumaro. Ushobora kubitekereza ariko ntubikore. Ka karamata kaba ariko gatuma utabikora. Enric Iglesias. Iminwa ye yabaye public asset. Ni nkaza ni nka bwa bwiherero bwo ku muhanda. Buri muntu wese ushatse asomaho. Uri mu dore we. Dore we. None se izuko ari abantu benshi batandukanye. None se ararobanura. Areba amabeza apfa gufata byose. Areba nko mu bafana bari aho ngaho akabona nk'uwayagaye cyane. Ubona nyine amaranga mutima. Apfa gufata cyangwa. Agatunga ati wowe ngwino hano. Kuri stage. Papa w'uyu muntu igare yararirimbaga. Yarateye ubwoba. Julio Iglesias. Uramutse ufite sheri wawe ukamubona none yagiye gusoma icyamamare nka kuriya. Ubwo ntawe naba mfite. Nta kintu waba ufite. Nawe abarimo noneho nta kintu kibabaza ko kujyana n'umukunzi wawe muri konseri. Umusaniye ari kuri stage kumva aravuze ngo the single ladies make some noise. Ukajya kuba ari ukumva umugore wawe ngo
None se ufite nk'umukunzi wawe sibyo akavuza induru muri kumwana mwishyuri agatera muri single ready muri single ready none se uramukunda umukunzi wawe akunda reka tubwe nk'umuhanzi nka King James amukunda bya hatari wakwemera ko King James aza kumuririmbira mu kubaririmbira mu bukwe bakanabyinana nge nta kintu nakwemera umugore umugore wanjye ikintu ashaka cyose ngifite nakimuha iyo anashaka kubasomana na amurika nahari rekada kuko muri ntacyo wabufite oya siko so abuze ntacyo nakwimira muri ntacyo wabufite ntacyo nakwimira kibaye kimushimisha eh kare kasi ninde ukwibabariza ashimishwa no kukuntu babaye ubanza ariyo mpamvu ntashatse umugore wanjye na muspoilinga cyane kikamurenga ubanza ariyo mpamvu imana yabindiye ariko ngiranga amatuku yamamaza nago biratangira amatore mu kuri ugihugu ntiratangira no kutangira kwiye amazana Kigali Universe iherereye mu mugi hejuru y'inyubako ya Chic. Uzashaka ko nduzajya ubanzaho cyangwa wongeraho mbere yo kuvuga Kigali Universe. Ushobora nko kuvuga wenda the amazing Kigali Universe. Ukashaka akantu ka the incredible. Ko ari uvuga Kigali Universe abantu bakumva birasanzwe. Akumva na hantu hasanzwe. Eh? Ko badutsinze? Bo bwo ari mu bahe. Abanyamakuru se ntago bakinye. Eh wari mu banyamakuru? Kese narakinye. Ndavuga iki uruhande wariho urwo narinde n'urw'abanyamakuru ariko abanyamakuru bakinnye ejo wagira ngo ari ikintu bagendeyeho nge nabuze uruhande njyaho niyo mpamvu ntakinnye nange nubwo ndi kubivuga gutyo ariko ndwose abanyamakuru badukeneye nabona gatangira he wape kabisa kubera iki taye zari zimwe nubwo ngo udafite inda nago ari kugikandagiramo nta munyamakuru udafite inda ugiye kugikandagira muri kiriya kibuga nkawe rwose ntago ari kugushyiraho nge nabuze ahantu njye ntago bari kugushyiraho barebye mu bashoramari babona ndi umushoramari Hehe, none se n'abashora mari bashoye mu bunyobwa nabo bari mu ese si mari. Ese si mari. Bareba mu bastayi. Amubonye? None aho ngiye kintu ashaka kugira ni iki ngiki? Ni video urayibona? Urabizi ko bavuze ko melody yibagishije. Reka turebe nimba iriya ndibaze ugita arabago yanganaga gute. Ndebe. Ariko umuntu warushyize mu video ni umugome hari ukuntu yari ayipfi. Ya bwataraje. Bege ijambo ukoresheje. Dore urukumva? Ehe. Umugabo bita Melody iminota ibiri yonyine umuhungu rwari rwasohotse yahise hisohokera ariko jezi ziramubereye ariko ibyo bintu bibaho cyane akabarya se Melody ahubwo ndabona ari fit man ku buryo se yaba yaribagishije ngana kuri umuvandimwe w'i Kanombe uri siriya wowe urabona sindiriho cyangwa ariko se yanda twabonaga none yabigara kari agapira ntibabari gushota Umusaza natubwiza ukuri abatipe ase abari bagishije ubundi akaba atangiye kwiruka kuri ese ubwo babyita kuyibagisha nka bahita kuyikuramo ubundi gukuramo inda barayikuyemo sera ubundi ababyeyi urumva ubundi abantu bose bagiye kureba amace buriya ngo ni Melody watumye baza noneho basohoka bambaye amajezi navuga ati ahaha reya video barangiye barayibwatara bari baje kureba niba Melody koko yaribagishije ahubwo urakegeranye gutyo sha wabibwataraje ngo tugeze ngiriho yuko abantu bose bari baje kureba niba koko ngo yaribagishije wowe wabibonye ute Melody ariko amaze igihe akora siporo nuko buri munsi adapostinga ariko Melody amaze igihe akora siporo ese igice cyose wabonye kitakiriho yari kubagisha imbere gusa agasiga ku ruhande none se nimba yatanze yarayo gukuramo inda gusa nakeya igiciro cyabaye cyicira ngo ati mukate imbere gusa tutanzagaruka mukate no mu mpande pamubonye ngo ariko bamba yakinnye iminota mike ngo yari yishonjesheje ntago ari uko indi Pita ntago wakwishonjesha ngo utere ishoti nk'iyo none se urabona ati yengesereye atameneka aha urawe urakibuye niwe ubyivugiye niwe ubyivugiye ugeje uzabyuka wicuza ahubwo wowe yego namaze kwicuza dore tugira abantu hano muri choice ngo bazi yuko ngo tuba kuri team B kandi koko nibyo turi kuri team B Mwese si byose twemera team B ariya B ubwo ni iyi
Je suis un peu plus jeune. Ari kariya yarikoze ngo azacaka umuntu nayo ngirira ikizere ka mu mafaranga akoreye nka mwambura cyo bintu ntago byashoboka ntago wajugumiza abantu ngo bakwizere nka mwambura King James impamvu bamwizeye nuko arimo turimo twiza uburyo parapara se itarimo muri business kukwiharira biranze oya parapara muri business oya ye ntakirimo ariko wowe uraho uri kuvuga ngo ayo matako araryoshye ayo matako aryoshye uri kumva ngo ayireka guhindura indirimbo z'abantu none se ngo bajye kukwizera wowe akazi kawe cyakoze melody ararenze sameze neza yewe nta biganire nzoya gukora kuri melody maze kuba umufana we kandi ntago umufana yabona ukuntu ako balancing inkuru ndako si maze kumububuma zigenda umufana we buri ase mwishuro ry'abafana urabona twara ikuye mu cyangira cyane na melody uri bogari sabye ababujije se kutunyesha nagiye kubona mbona hasohotse urutonde ngo rw'ibihugu ngo rufite ngo bahungu nawe urimo dore bagize mu wowe na roka ariko shaka urwo rutonde rwa melodi umuntu umwe mu bantu bari kuri rutonde ni wa rukoze naravuze ati genda rwandu ruhagarari ruriya rutonde ni matoro wa rukoze ntabe roki ntabe nsabi ntabe melodi Beze ko twari tugiye kuvuga match na gufungurwa Kigali Universe ikiganiro kikaba gihindutse inda ya melody. Neza si byabereye mu gufungurwa. Nta kibazo. Uri kumva? Urabizi ko habaye match ebyiri. Nubu ngubu ngira ngo habaye. Ariko abanyamakuru nuko mwashyizemo aka video gusa k'abasani. Wende ubwo turavuga ku ikipe y'abasani. Habanjemo melody na Platini na Kevin Kade. Kade yarasimbuye. Okay abageze mu kibuga bose reka tubari bo tuvuga. Chris Easy. Elementi harjuri ya mutipe yitwa ndukora ama video muri ya musore wibutare wowe wibagirwa abantu gutyo amwitande uri ya mutipe uje ufata amashusho nicyo kibazo cyawe babo wibagirwa abantu gutyo namu savings wangu iki bune iyo savings umuntu andiko no yakoze iyi videos zambonye ari gukora ama video yari nyezamu ni BGC cyari nyezamu eh se bijisi mwibagirwa ye nakoze akazi gakomeye kuko bira 13 tubanza bari byarabaye nka senkani nkiyo hajya mu nkumuntu nkundi muntu rigani se ari hanze ari kwivugisha udushye rigani yari MC yari MC ku munsi wa event nyine kugira ngo rege inkuru itambuke neza no kujya nigira nk'umuntu utaruhari nganya bariza abatari bahari si sawa se nuko uvuga ngo abo nibo bakinyi bageze hari ko bashyiramo nabahashye bashyiramo mubi hari yari mu bije bashira inde mubi cyane hari yari mubi cyo ko mbona ari kurwambarira n'ese ntaga bagomba kuri na Messi maze akina afite umubouncer oya Messi Melody yari kujya muri ste yari kujya mu kibuga mubi cyane ataraho hafi nubwo rega aba yisanishije n'abari abahanzi bandi ariko afite umubouncer none se umuntu amuvunye buri yaza guprotectinga avunye Melody none nk'um bodyguard yaza kumurinda Platini se yakinye neza mbwira abantu batsinze ibitego umbwira abantu wabonye bazi umupira koko Platini we azi umupira ariko uriya ndabona ameze nka King Pazo nawe ari yararimo nibyo nkubwira ngo haje kuzamo na Rikiritema haje guhaha na Rodi yarakinye Rodi wa mubyinyi wa Platini urumva ko hano muri minifutu ikibuga mbere na mbere ni kigufi ko babu watanze amakuru neza ikibuga abanyarwanda akazi ikibuga gikasemo kabiri sibyo none se hari kiba kidakasemo kabiri Oya imezire zisanzwe. Oya ni nka kana ahubwo. Eh? Ni minifoot, sibyo? Kandi bakinaga iminota 25. Ntabwo ari 45 nkuko bisanzwe. 25. Gusimbuza zari inshuro bashatse. Ndetse uwavuyemo akaba yanagarukamo. Akaba yaragarukamo. Gutera ishoti rirerire riremereye bitemewe mu kibuga cy'umuri gukina. Gute se bitari byemewe. Ntabwo biba byemewe. Ntabwo ubizi. Iyo utsinze igitego ushose igishoti kinini wari uri muri side y'umuntu muhanganye baragikansoringa niyo cyajyamo yeah. gutera runo ntago biba byemewe urabizi runo se byandi twakina gakera kuzomba mano ntago byemewe rero de kombona sigaye ameze nka isimbi modo oh yes karaga iri ataye se muhunga ameze neza bro ese amafaranga n'icyo adakora dore ejo mundi imbere yuko ajya muri Nigeria yasize agize icyo bibabwira aravuga atari ko ikinure cyanjye munda muragishaka iki kirabareba
Ati mbaye naribagishije se bwo hari umukene wakore. Ese mwikipe y'abastari nde watsinze ibitego byinshi. Ni Platinum. Undi se ubwo se washakira ubwo yakwigi. Ubugiye ubwo ngomero. Yatengaga se. Mero dubundi imbere y'umukino yari yavuze ati ngenda tsinda igitego kimwe. Yahita vamo. Nite mvamo. Ati baze kubatsinda cyangwa batsinde nta gihari. Icyo kimwe nacyo cyarabuze. Bari bambwiye ko naye ndi bumusimbure natsinda igitego. Adatsinze ni wa musimbure. Ntiyatsinda bituma ntasimbura. Mero dejo wambujije kwikinira. Ibaye iki? Ako none byari biryoshye. Platini satsinze bingahe babo? Usubi itego bitandatu wowe bibagabanye nyine ubwo. Bisho none watsinze itego bitandatu. Abantu 11 kuri 7. 13. Eh? Hi, abahanzi babatsinze kuri 7 n'iby'abanyamakuru. 13. Ibaze umusaza nka gacinya. Kiriya kibuga ngo ni metero 30 kuri 15. Ngo yitwa Fabros n'umunyamakuru wacu yarahari. Eh urumva ko kigabanyijemo nka kane kuko kibuga gisanzwe bari 150. Ni bande batsinze ibitego Fabro? Babu we ntago yarahari. Nari impari. Jadon nawe ngo afite umunyamakuru ngo yakohereje. Hari ntago yagiye nk'umunyamakuru. Hari ntago yagiye nk'umunyamakuru. Oye, mbaza uti wewe ngiye wahubwo nari impari nk'iki. Wewe wari uhari nk'umunwe. Ga Kigali University. Hari nk'umunwe. Zanashize iyo utahaba ntabwo ziba zashize. Ubuse ubu ngubu kunywa ziriya kofi hari ikintu bigutwaye? Hoya nta kibazo ko ntari ikawa se. Ni mpamvu nazimaze. Wabonye ko mu bintu Kigali University ifite na coffee shop. Hoya Kigali icyakora reka nkubwire. Wenda rimwe na rimwe tujye tunavuga ibintu ariko tubivuge mu buryo buzima. Imana Kigali University ntago isanzwe. Ntago isanzwe noneho ifite ukuntu. Ese KNC yarakinnye? Ahubwo se yarahakandagiye. Reka. Hapi kabisa. Ko yavugaga ngo imipira iteretse. Yakandagiye. Na mbonye yarahageze bagiye kumushyiramo abo burika butura imikwira. Oya, kubera iki? Baramuhamagaye rwose ajya mu rwambariro biraho. Ni bamureke. Yashakaga ikabutura irenze ku mavi nyine kubera abakristo twebwe. Ntabwo wakwambara mukondo waza. Mvuna atarakora konseri ye mu Bubiligi. Niyo muri Kenya nabonye yanatangaje ko ari guteganya kujya muri Kenya. Oya, ni bahave. Kigali University nageze ahantu bakinira noneho golf pita. Indo. Bafite indo golf. Ari kuri electric. Electronic. Niyo bita indo nyine. Kiss the score adasanzwe. Baraga kubita. Ugakanda n'akamashini umupira ukagaruka. Ugasohoka. Si birenze? Cyane. Coach Gaherega ntasanzwe aba VIP. Ni danger. Ariko aba VIP ntabwo badufashe nk'aba VIP. Babyapfiriye se bari kujya kwita kuri Kate Bashabe nawe ugashega ngo bakwiteho. Abantu tw'ikibihumbi 50 batuvanze n'abishyuveni. Nta protocol yari yari usibye amajeto batangaga. Yo kuza kwigurira. Yo kujya kunywera. Ariko nta difference yari iri. Peter ahubwo mise mbona yuko wowe nubwo wita umu VIP nyine. Ubwo nyine wishyuye amafaranga y'aba VIP ariko uragura umu VIP. Kuko abandi ba VIP bafite aho babajyanaga hejuru. Babajyaragaheza. Hejuru. Ntabwo uzana aba VIP bari bicaye hejuru. Ari mu masuti. Abantu bishyuye bose ntabwo ariho bagenda. Ese muri aya masuti abantu bose bari gukwirwamo? Ese abantu bose bishyuye 50? Abantu bose bishyuye 50 ntabwo ariho bari bari. Hagombaga kuba ariho bajya rero. Oya, hari aba VIP ahubwo bahawe invitation batanikiye. Urabona nka za suti zo muri arena hariya zirahari. Ntabwo bajya baguha wowe n'uza se invitation? He. Hariya muri Kigali University. Oya. Ni ukuntu uza hano ugashimagiza Melody. Ntabwo kwaba yakoze ibintu byiza biba bisaba invitation kugira ngo mvuge ibyiza yakoze. Mba numva ari nk'ikintu bari buguhe nyuma yaho. Ni ukutese. Mba numva utabikora nk'akazi gusa. Wokorera njimwe njimwe. None. Nako. Nkore neza bandebere. Oya, nkorera ku jisho. Ukorera ku jisho. Njya utande bamba nisha. Bakoze ibintu byiza tugomba kubivuga ariko ibintu byo kwicaza abantu byari bimeze nabi ejo. Oya, n'ikindi wenda nuko hari byari n'ubwa mbere hari ukuntu na Ace hari hashyushye bya Atari. Batigeze bateganya uburyo by'imiyaga ariko buriya wenda barabibonye. Ariko muri masuti zari zirimo nyinshi. Nyine urabyumva nawe. Ese wabibwiwe n'iki? Nyinshi kabisa. Wabibwiwe n'iki ko zari zirimo? Neza sinemba ntembera nk'umunyamakuru. Sinagezemo. Ubwo agiye kuvumba inzoga z'abakire. Azi inzoga ku iryo jambo rigora mu kanwa. None ze urajya mvuye ngo agiye kuvumba ibyayi by'abakire. Iyo jambo rigora mu kanwa koko. Dani ndebera ka video nkiriramo ka video. Platini niwe watsinze ibitego bitatu. None se nta kindi kintu tuvuze kuri match. Oya, nakagiye guca amatwi. Agiye guca umwanya wa. Abanyamakuru bazakora siporo, bazakora siporo nyuma ya iriya match ziriya ndabazazikuraho. Sibasanzwe se batumije abanyamakuru kuza gukina. Amacupa za haza abantu urikumva urumva haza abantu ubwo amacupa yakini nako bayatsinze bazaga amacupa bayatsinze bingaye kuri
ndagakubwira ikintu cyabaye kubabara mu rwano kankubise ariko birindwe kuri bitandatu ntago ari byo ntako batagize ukurikiza n'aba legend ba Jimmy Gatete ba Jimmy Murisa bae sasa ejo kuri bitandatu ejo umuntu bita Jean Mutuye gutoye ko kuri RBI abanyicaye inyuma ntabizi kandi ni we warushinzwe ko organize ikipe y'abanyamakuru ndarinda mitibwira umuntu twa twegeranye ngo ngo bagiye gushyira abanyamakuru ngo bashyire abanyamakuru bindaguza kandi Jean Mutuye ni inyuma avuga ngo nawe yarakenye ayavuze gukinyira n'ubwo urumva yavuga ikinyuro rwose kuba ko nabavumbuye nabavumbuye udafite ntago ari kugwikiramo inda niyo password yep n'urise hari abanyamakuru bazi gukina football Peter ngenzi gukina football ngenzi gukina urabizi wowe yewe Je hari abonyabona bifotoza bayikina bashintekeza ko bashobora kuba bayiza. Ewe biba amafoto element amafoto yose yifotoje ntabwo sakina neza element. Habe. Habe n'igitego na kimwe yatsinze Robinson. Platini rero yatsinze bitatu. Hamwe wenda na Crisizi yatsinze kimwe nabo harukuntu wagara umupira ukakugwaho. Ariko kikajyamo nta kibazo bakikwandikaho. Ku buryo element atabizi. Ewe. Ariko ngo na June arabizi gukina. June ntabwo yahageze. Ntabwo bamutumye. Niba bataramutumiye. Niba byaragenze bite? Ubundi wazi gukina cyane hari principe ivuga ngo if you're not invited don't go ariko nibyo abahanzi nyine baziye baririmba twiyumvire ariko njye hari interview nakoranye na Marite Mani Mani Marte oya Marite ntuza yitwa Ndera yakiniye Rayon Sport yabaye na vice president wa Rayon Sport ntabwo muzi banamuse cyo gihugu nari naravuka ariko rukazana ibyo mu myaka yanyu munange ubimbaze oya sisi yabaye vice president se wantuza wanyiza wa ugwasangira abaye vice president ngo muri za 81 wantuza kaburi kubimbaza oya uyu mutipe wayoboye gacinya se eh gacinya jo yarakinya ahubwo yabaye vice president ku bwa gacinya ya ubu ntawe nzi nyine ubwo nimba atanye ufite ikibazo niwe ubwo ni yarimo mbwira ati ba melody ntago batutsinda ati bageza wenda bazadutumire muri club baceze badutsinde atari ibintu bijyanye n'umupira wo ahubwo nyine narindi kwibaza umuhanzi kumubona birukanka ama stage imyuka baba bafite kuri stage ejo ahubwo niyo mpamvu abahanzi bacu bakora ama stage asanzwe aho raramwe nta myuka abahanzi bagira aya ntago ari bose benshi mu bakinnyi ejo niho ndi kuvuga baranariwe cyane se wowe nta myuka maze noneho umuntu yikuraga mu kibuga n'umusimbura ataraza umuhanzi oya nukuri da ninde wakoze agashya melody niyo wakoze agashya yavuyemo melody gaya melody yavuyemo n'umusimbura atarajyamo barongera bamugarurama kandi ubwo nabwo yarakinye iminota ine na turiya turira postinga two muri siporo oya nonese guterura no kwiruka ni kimwe ashobora guterura ariko ntiyiruke ariko byari ibintu byiza ngira ngo nubwo tuba tubivuga gutya ntago abanyamakuru bakinnye n'abakinnyi bakomeye kuko urumva nimba abanyamakuru barakinnye na Jimmy Gatete bagakina na Jimmy Maurice bagakina na Mambo wakinaga muri Rayon Sport kera bagakina n'aba legend bagiye batandukanye benshi bari kuyikira kibuga ntago byari byoroshye rero no kuba barabatsinze birindwi kuri bitandatu nabwo abanyamakuru wenda bitwaye neza ahubwo wenda abahanzi nicyo kibazo kubera ko abahanzi abantu batsinze ibitego 13 kuri bitandatu koko 13 3 chiffres iyo niba yita 3 chiffres trois chiffres ni cyo kuri basket wahita trois chiffres hein tsamana tatatu atatu trois chiffres se oya trois chiffres ntabwo ari amanota atatu ni bishyize trois chiffres nubwo gutsinda ijana ukiri munsi ya 50 ijana ukiri munsi ya 50 nta kintu mbizi chiffres nzi ko ari imibare gatatu ari nayo ari gatatu ese kumbi ikibuga cya basket kirimo reba muri Kigali Universe ni half ni igice ntabwo ari full buriya se birabagira abonye ko nabimariyemo muri basketball ho ugomba kuba ndi mu kibazo se kutazi trois chiffres kazi yabiri ntwese ngiye ngomba kubanza amategeko tuzanya gukina ibintu utazi amategeko yawe amategeko n'ababwiriza bazabita biriya se by'igice bigira amategeko na tema ariko iyo yajyaga kurya habaga ari amategeko habaga ari amategeko ubwo nawe ninjya kubikora buri rushanwa rigagira amategeko n'amabwiriza yari uzahita uyiga urabizi ko umunsi bakiniye igikombe se n'umwanya wa gatatu byarangiye bite igikombe ni ba Gatete bakijyanye ba legends eh byari ngombwa nyama icyo kikumvisha ko abanyamakuru bari bakomeye ntako batari bagize nubwo nyine wenda izo nazo wenda twazivuzeho ariko zizavaho bazazigabanya ubwo abanyamakuru hagati y'abanyamakuru n'abahanzi se ni bande babe ba gatatu cyangwa umwanya ntago bawukinye umwanya wa gatatu umwanya wa gatatu bawukinye igikombe ariko cyari kimeze neza
aba legend bakinaga n'abashoramari z'umuntu wakibashyikirije perezida wa Ferwafa Munyentwari Alphonse bayikubise kapiteni kabisa Jimmy Gatete nahita agishyira abagenzi be barabyina koko Jimmy Gatete se ko mwaganiriye harakari nuko kuko Ferwafa ishobora noneho kumukenerera ko nabonye kuri ya koti yabajijwe wikenereshwa kuba mukenera nawe akarespondinga nyine wumvise ari akanu n'ugahari ahubwo tukereka tubajije Ferwafa umuyobozi wa Ferwafa kandi umuyobozi wa Ferwafa sinawe ko abazagenda ministeri ubundi ngira ngo buriya niyo yakamushyize mu kazi cyane none se Peter ukurikije ukuntu wabonye hariya Kigali Universe ejo ukuntu hari hameze ambiance yari hari n'ukuntu ari ahantu hanini ubona ari nk'iki gishobora gukorwa kugira ngo ari ahantu buri weekend zaba zaba hameze neza kumera neza ugomba kumenya target yabo target yabo ni sport bar ahantu ujya ugakina ukareba imikino yose ishoboka uri muri ambiance abantu bakunda imikino rero byanze bikunze icyo bagombaga kubakorera barakibakoreye nibaza ko nta kindi kintu cyakorwa ni hahantu hari ama screen menshi ku rwego ruhagije fata ku mavuta ntabwo yakinnye ubu se gukinira abaye abanyamakuru ariko nawe ariko nawe n'amaririmbo ahubwo nibyo se bageni yose bona yarabyujuje ku banyamakuru yari gukina da ariko we ntandari nafite yasaba inda nini erega kugira indi byibushye no kugira inda nini ni ibintu bibiri bitandukanye akoze uko amugani nari mvuze nabi kuko inda nini ya indi bimwe amayira inda nini ni ibindi bindi ntabwo fata kuva amavuta ya kinyi ahubwo arimo arafata video haji haji nyiri gorira ni ha haji nyiri gorira FC umuntu yarayemere kujyana umuntu wa highlight we mu kibuga fata ku mavuta yarimo aramufata ari kuri yasi ntuza wambaye 30 ko mbona sana tirido niwe ni tirido yo kuno kavuga ngo ni tirida tirida uzi ko uvuze ngo amenya atatu majago tirido tirido iyo uvuze tirida uvuze majago wende kuvuga tirido mani ni tirido yakinnye se eh yakinnye mu bashoramari koci ni se ariko abashoramari bari bafite umugaridiye baguze garidiye ya baguze garidiye wababaza ngo uriya yashoye imari mu bikingo ni mu bihumyo ngafite ibihumyo Wides. Wa mugaridi wabashora mari se. Gayashoye mari mu bihumbi. No isiriya mushora mari. Cyangwa yashoye mu bikwasi. Ari n'iyo umuntu ashora imari mu kubaha abakire. Akaba ari imari ihagaze. Ariko naho nabyo ni ibintu birenze. Cyane. Yego ubwo rero abantu bajyana n'ubundi bajya muri Kigali Universe nk'uko twa turi kubivuga kubera ko hari ibintu byinshi bigiye bitandukanye n'abashaka kureba Kigali Universe muri rusange ukamenya ibyo ushobora kujya gushakayo dufite ikiganiro Peter yakoze muri Kigali Universe cyerekana kuri YouTube yacu The Choice Live cyerekana ukuntu Kigali Universe koze umukire coach Kigali ari kugenda amusobanurira byose ukabireba ukavuga uti ngenza njya gukina urabizi se ko ikipe y'abantu z'abayite forfe nta mustari wari kujyayo yabasane nta nuzi ndi wari kujyayo nyuma y'ibyo babonye ngo basunye bavuze bati ibi bintu si ibyacu n'ubu yabana avuze bati abanyamakuru bagiye kugenda batunyagire none ari nk'igihe nk'umusana bafitanye ikibazo n'umunyamakuru akavuga atarankandagiriramo oya abanyamakuru ba siporo se babyo ngibyo bahurira n'abo ari abasiporo gusa bari bemerewe gukina naha ninde wakinnye utari wa siporo nuko tutabonetse ariko iyo tubona se Jean Mutoye akora siporo JB Jean Mutoye se si JB Aho mugize umusore. Eh, none namugize umusore. Suzana ngo ni si Suzi. Suzi. Muri Suzi. Ikibazo wajya ngo ni zimwe zavaga i Bugande. JB Mari. Ntabwo abastari bari kugaruka Peter. Ibyo bahaboneye ejo. Ntabwo bari kugaruka ntibibaho. Ntibibaho. Ntabwo byari gushoboka. Abastari batinye kabisa. Batinye. Ya, nuko ngo ukorere ubwo ngo bemeze ngira ngo twakonyera tukaririmbaho. Eh byaba ari fresh. Katuririmbeho. Zawa. Ugiye kuturimbira kae karirimbo. Kameze neza kuryo gata kadushira muri mudu kabisa. Ndirimbo zikwizera zose sako ziba zimeze neza. Ibi bundu ugomba kumera neza kwanze. Ntabwo meze neza. Nge ndumva meze neza. Peter ameze neza. Ari. Ashibaza. Singwa. Na mahuru y'abanyabyaha. Mwese cyagenda gute? Ntagufite nta mutuzo. Uyu nguyu ati Tirido asigaye akora iki Tirido yari umuhanzi asigaye akora muri Bralirwa.